Musore. I'm telling you. Numva namwita ariko kenshi aho ababyeyi basigaye bita abana babo ibizina byinshi. Reka ye. Kumva nk'umwana bamwise amazina abiri, none ubwo uba ushaka ko bamwita izina rimwe ra? Ih, ukamwita rimwe ntose. Ni muri Amerika, tugomba kugumana umuco wa Afurika. Ndi kumva ibintu rwose by'ibizina bikabije inaha mu Rwanda. Umwana wanjye nzamwita Bi, nzamwita Bise ni uruyuki, aho kugira ngo umwana wanjye yitwe Zansabimana Jean Paul Manuel, namwita Bi. Cyakoze ndabona uri umuswa Kagabo, kagaburirwa ipusi kuri Noheli wa Kabwaho. Ndabona gatangiye kunsesereza, nigendere. Maze muhora mwita abana banyu ba Jean Paul, zashiduka mubise ba Paracetamol. Mwihorere. None se uragendwa n'iki sha? Sha suzi, mpuye n'akagabo hariya hirya, karambwira ngo ntikakita umwana wiwe amazina menshi, ukazamwita Bi. Ariko nawe urasetsa koko. Uzi ko mwese ibyo ntabwo wari uzi ko ubundi imyaduko yaraje. Reka ye. Usigaye twita umwana izina, ariko ndumva uwo mugabo atanakubeshya, nawe ndabona umeze nk'akomo yaraje. Jesus, Jesus. Aha ngo unyihorera, none se uzita umwana wawe amazina agahe musore? I'm telling you. Numva namwita, nka Bubu. Burya rero barumbwiye ngo iki musore? Hold up. Karambwira ngo ntikakita umwana wiwe amazina menshi, ukazamwita Bi. Reka mfe kubihorera da, mfe kubizera. She wanna catch all of the drip, drip, drip. Pull up and I'm loading the Ati abasa banyita Byiringiro Fabrice Cyuzuzo Yani. Sha noneho uyu nguyu afite amazina kurenza wa wundi. Sha, uyu afite nk'ay'ishoka. Dubai.